Mukanyandwa Nyensi ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango ni mu kagari ka Bunyogombe atuye mu mudugudu wa Busego. Uyu muturage agana BTN TV avuga ko afite intimba n'agahinda irenda kuzamushengura umutima bitewe n'uko ngo umugabo bashakanye ngamuhoza ku nkeke amukubita inshuro nyinshi ndetse ngakabwirwa n'amagambo mabi, nyamara ariko ngo yajya kuregera inzego zibanze aho kugira ngo zibafashe kugira ngo iki kibazo gikemuke, maze ngo izi nzego zikavuga ko ariko zubakwa. Kandi uyu mugore avuga ko ngakunze guho terwa anabwirwa amagambo yuko ngo umugabo azamwica. Izi nzego zibanze ngo ntacyo zibikoraho ahubwo ngo bahitamo kubunga. Uyu mubyeyi witwa Mukanyandwi kwahuye ava mu nzira avuye kwa muganga kwivuza bitewe nuko ngo umugabo we ngo yarayamukubise mu ijoro ryakeye ndetse ngakamura umumunwa. Ubwo nyine ku cyumweru umuntu w'umusinzi mbese ubayeho ngaho w'umusinzi. Ku cyumweru rero abana bari bamaze iminsi barandembanye, ngize gutya niriwe hano nanjye nari maze iminsi ndwaye ndavuga ngo yagiye mu kabari na amafaranga afite reka njye kumureba amifu y'igikoma cyangwa n'agasukari. Njye nsanga arimo aranywa guringi n'undi mudamu w'indaya ye nyine nkumubita ukuntu byaje yaraje nsanga hari haruguru ngiye kwishyura uwo mugabo amafaranga ari yamaye soya asanga aho bita kwa Manweri. Uwo mugabo ambwiye ati genda baguhe ka Norisi ni muramu wanjye arahansanga ansanze ndamubwira ngo dutahe ati buri wese afite ikofi yitaha. Nahise niyizira saa moya naje nsanga abana baramaze guhisha turajya twiyumvira teatere aje asanga teatere irarangiye asanga amaze kurya aterura ibyo urya si ibyo nisambu ya so. Ndamwihorera ndabanza ndirira ageze harabiterura ngo abimenye ibimenera ibiryo n'ibibiryo ibijumba nabihinze waragiye i Kigali ibimenera ibiryo igihe nyibivuga abanuye hasi. Hano hari umwana mutoya abavugije induru abanuye muri soya ziri hariya arankubita nshiduka ndumye umunwa ambwira ngo arananyice nyine afite n'isuka. Ubu turabizi mubaza na mudugudu n'abanyesibo bose barabizi icyakoze ejo niho twageze ku kagari nyine basaba imbabazi n'umuzagitifu yari ahari n'umutekano wacu yari ahari basaba imbabazi yandika n'inyandiko kuko ngo atazongera nyine barambwira ngo muhe imbabazi ndetse nuko ariko nubatse bambwira ngo niko nubatse ngenda nyine nkavuga ko n'imfubyi mbura naho njya niko zubakwa niko bambwira ahantu hose niyo mwabaza abaturage ndarega ba mudugudu barabizi ntako batagize nawe hariho igihe bahindana. Bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Busego nabo bemeza ko ngo uyu mubyeyi ahora hohoterwa n'umugabo we, ariko bakavuga ko ngo ikibitera ari ubusinzi bukabije bituma ngo umugabo we ahora kubita umugore we, ariko nanone bakavuga ko umuntu asindana iki murimo. Ugiye kurega umugore baguseka kubera ko umugore umugabo nta jambo akifite ubundi. Njye wanjye naramureze maze umuyobozi aransika nawe yaguseka yaransetse ngo naramunaniye ngo ndahitamo ndaceceka ntabwo umugabo ubundi ajya arigarwa. Ni ukubera ubusinzi nawe ntabwo yari yabiteguye nyine ubwa mbere biraba bakiyunga. Ubundi abagore abagabo bakunda gukubita abagore babo ariko ntabwo bibaye cyane biterwa n'inzuki. N'abagore baradukubita rega baraduha inahina rwose twarega hehe nta mugabo urega n'undi uzumva ikibazo cyawe se umuyobozi wacyumva bavuga ko abagabo twebwe tugira amahane ariko abagore abagabo turakubita. Wifuza wenda nk'ubuyobozi uretse nyine ko mwamwegera bakaba nk'ubuyobozi bwamwigisha. Ngewe icyo nifuza rero ni uko bamuha muceye kutongera kandi yarambwiye ngo urwana mufunze yaza akanyica mufunze ngo akagaruka yanyuma. Ukunze Imana Emmanuel niwe uri gutunga agatoki n'umugore we ndetse na bamwe mu baturage ko warakubita umugore amuhoza ku nkeke. Tukihagera yanze kuvugana n'itangazamakuru ahubwo yigira mu nzu yarakinga yanga gusohoka. Kugeza kuri ubu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango byinshi ku by'iki kibazo cy'amakimbirane akomeje kugaragara muri uyu muryango. Bumve nimba ari icyo bashobora kuzabikoraho aya makimbirane akaba yakemurwa hakiri kare. Kuri ubu ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango ntabwo bwigeze butwitaba. Tumwe bugufi twabandikiye babusomye ariko ntibadusubiza. Mu gihe bazatwitabira bazagaruka kuri iyi nkuru.
Suyu muturage ugaragaza ko akorerwa ihohoterwa n'umugabo we bashakanye, ahubwo hari n'abandi baturage batuye muri aka gace bavuga ko bakunze guhohoterwa n'abagabo babo bashakanye kuko ngo babakubita umunsi ku munsi, nyamara ariko ngo baregera inzego z'ibanze ntizigira icyo zibikoraho. Gusa ariko hari n'abagabo batuye muri aka gace bagaragaza ko hari n'abagore bajya babakubita, nyamara bo ngo bakagira isoni zo kujya kurega bitewe n'uko ngo babumva abandi bagabo bagenzi babo babaseka bagahitamo kuruca bakarumira. Iyi ni BTN TV, ngendi Mahoro Samsoni. Aha ni mu karere ka Ruhango, ndi mu kagari ka Bunyogombe, mu ntara ya Majyepfo. N'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Shyara, mu kagari ka Kamabuye, bakomeje gutabariza umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari biturutse ngo ku businzi bukabije bukomeje kumugaragaraho nk'uko aba baturage babidutangarije. Twe gitifu wacu ni umusi w'akagari. Gitifu wacu w'akagari ni umusinzi, igihe cyose ahora yasinze. Aho wamusanga hose ntiwamusanga ari muzima, hano saba yasinze ubundi. Inaha ni umusinzi, n'abana bose basigaye bamusuzugwa aribwo bamuhimbye ngo ni Gasano. Uwari wese amuhamagara Gasano kubera ko ari inzoga, ari imitsa, izo sano ntazigarukiraho. Inzoga yose icyapfa ni uko yinywera umuhaye amwicyo. Bakomeza bagaragaza yuko n'ikijyanye na serivisi bakagombye kuba bahabwa n'uyu muyobozi kuri ubu batakizibona, biturutse ku businzi bukabije bukomeje kumugaragaraho. Ese ngo aka serivisi zikwiye nk'abaturage? Naza duha bikorwa na sosiyare byose. Ubwo rero ni ukugira ngo abone ikibazo cyakemuye. Utamuhaye iyo sano nyine ntabwo yagukemura ikibazo. Ni umusinzi. N'ubu yasinze n'urasanga yasinze none haje. Nta kintu ajya akora. Akazi ke ni ugusinda ubundi gusa. Haba mu gitondo, haba nijoro, igihe cyose usanga yasinze. Ubwo akazi kose k'ubuyobozi kamureba gakorwa na sosiyare. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni, twagerageje kuvugana n'ubuyobozi ubwo aribwo bwose, yaba akarere ka Bugesera ndetse n'umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda, ntibyadushobokera. Dore ko inshuro zose twabahamagaye batigeze batwitaba. Gusa andi makuru agaragaza yuko n'ubundi uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Kamabuye mu minsi yashize akaba yaraje kugongwa na moto. Gusa Imana ikinga akaboko ntiyahasiga ubuzima. Ariho bamwe mu baturage bavuga ko inzego z'ubuyobozi zisumbuye zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo zishobore kuba zamuganiriza, maze iyi myitwarire mibi ndetse no kukubatwa n'ubusinzi bishobore kuba byashira. Remy Ngabo Nziza, BTN TV, mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu karere ka Bugesera. Tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka u Rwanda rwizihiza umunsi mukuru w'intwari z'igihugu, aho abanyarwanda bari mu gihugu no mu mahanga bazirikana kandi bagaha agaciro intwari z'u Rwanda, izaruhanze, izarwaguye, izarurinze n'izarubohoye nyuma yo guhura n'akaga gakomeye ka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ndere yaho Edzo ushinzwe kwita ku bicumbi by'intwari z'igihugu mu rwego rw'igihugu rushinzwe intwari z'igihugu impeta n'imidari by'ishimwe, avuga ko mu gihe twiziza kwibohora nyuma y'imyaka 30 hahagaritswe Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'igihugu kika bohorwa, ubu rubyiruko rwahawe umwihariko nk'abitezweho u Rwanda rw'ejo. Bamwe mu banyeshuri biga amateka mu mashuri atandukanye arimo n'abiga mu ishuri rya College do Butamwa, Groupe Scolaire Sainte Famille n'ahandi, bemeza ko bafitiye umwenda igihugu, ko n'ubwo urugamba rw'amasasu rwarangiye ariko hakiri ibindi bikorwa umuntu yakorera igihugu bikamugira intwari. Bagashimira ibiganiro bitangwa ndetse n'amasomo biga kuko bibibafashamo kuzaba nanjye intwari nkitangira igihugu cyanjye. Tugomba kuba intwari za bagenzi bacu kandi natwe tugomba gufashanya, tukazajya mu kigo cya bagenzi bacu batubanjirije, dufata nk'intwari nka Fred Gisard Rwigema wakoze ibikorwa byo gutabara abaturage b'igihugu mu gihe cyari gikomeye. Nuko nanjye ngomba guharanira kuzaba intwari nk'abatubanjirije, bikaba bizadufasha kubaka u Rwanda rwacu neza kandi tugakura mu mahoro n'abazadukomokaho nabo bagakora mu mahoro. Bitwubakamo uwo muco w'ubutwari ndetse bikaduhereza kumva ko natwe mu by'ukuri ku rwego rwacu turi abanyeshuri, nibyo turi bato, turacyari urubyiruko, ariko natwe dukeneye gutozwa uwo muco kugira ngo dukurane bwa butwari. Umusanzu wacu rero nubwo tutazarwana urugamba rw'amasasu, ariko dukeneye kugira uruhare mu iterambere, tugira ibyo dukomerezaho ku itafari bashyizeho natukongera iryacu, ariko dukeneye no kuzana impinduka kugira ngo u Rwanda rwacu rukomeze rutere imbere. Ikindi tugomba kugira urugamba rwo kurwanya ba bandi barwanya leta, tukabasha kubasubiza especially ku mbuga nkoranyambaga. Ayindi imwe Auguste ni umurezi wigisha amateka mu ishuri rya College do Butamwa, agaruka ku masomo yibandwaho mu kurera intwari z'igihugu z'ejo hazaza. Abana iyo tubigisha amateka, iyo tugeze ku bikorwa by'ubutwari byaranze abanyarwanda,
ntago tuvuga igice kimwe gusa tuvuga ubutwari bwaranze abanyarwanda mu gihe cya mbere y'ubukoloni baguye u Rwanda tukavuga ubutwari bwaranze abanyarwanda mu gihe cy'ubukoloni ukuntu banze gukoronizwa igihugu cyabo kiri mu biganza by'abanyamahanga hari abemerewe kuzamura ijwi ryabo kujya u Rwanda rube u Rwanda rufite ubusugire uyu munsi ariko by'umwihariko noneho nta muntu wakwibagirwa yuko u Rwanda abakoloni batumye rujya mu kangaratete ka genocide yakorewe abatutsi rero hari intwari zahagaritse genocide ndetse zibohora n'igihugu cyacu urubyiruko rero cyane cyane turushishikariza kwibanda kwigira ku mateka y'izo ntwari zabohoye u Rwanda ndetse zigahagarikana genocide yakorerwaga abatutsi kandi usanga abana bashishikajwe no kumenya ayo mateka cyane Hirya no hino mu gihugu hari ibicumbi by'intwari bitandukanye hagendewe ku bikorwa by'ubutwari byaranze intwari aho bamwe mu banyeshuri bavuga ko kwiga mu ishuri ari byiza ariko nanone iyo hiyongereho gusura ibyo bicumbi bibafasha kumva neza amasomo ajyanye n'ibikorwa byaranze intwari zitandukanye bigira mu mashuri ibinemezwa na Usaba Mahoro Marie Jose akaba umurezi kunyongereho ubumenyi bwinshi cyane kuko narabyumvaga ko yene sinabibonaga ako yene kuba mbibonye cyamaye nyine ubumenyi bwinshi cyane ko hari ibihamya byinshi bigaragaza yuko ibyo twiga mu ishuri ari byo nk'amafoto ndetse n'ahantu hagaragaye yuko amasaso yakubise kuruta uko wabyiga mu ikayi byanditse gusa mu ishuri hari igihe babyiga bakagira ngo ni amasomo asanzwe babaha cyangwa se barabeshya ariko hano iyo babyiboneye n'amaso yabo barushaho gusobanukirwa neza bakamenya ko ibyo bize mu ishuri ariko kuri cyane cyane barebye amafoto amastati bakabona neza ko byari bimeze ababigize mu ruhare bituma basobanukirwa kurushaho ndetse bakanabibwira abandi nk'ibintu babonye byaba byiza kurushaho ari uko iri somo ryajya ritangirwa ahangaha ku bana bose b'igihugu biramutse bishobotse ndere yaho Edzo avuga ko ubu mu rwego rwo gufasha abanyeshuri kumva neza amateka ajyanye n'intwari z'igihugu zizizwa buri ya mbere Gashyantare buri mwaka ubu hari gushyirwaho amakrabu azajya ashyirwa mu mashuri agafasha muri iyi gahunda yo kumvisha abanyeshuri amateka y'intwari z'igihugu twashyizeho icyo twita amakrabu aba mu mashuri yeah. Urazi ko mu mashuri aba makarabu menshi aba arwanya sida habayo urwanya ibiyobyabwenge ararengera ibidukije ariko abona karabu twashinze yitwa umuco n'ubutwari aba mu mashuri menshi ndetse twari tugeze ku mashuri agera ku 2000 covid yageze tugeze ku mashuri agera ku 2000 wenda nyine covid izanamo ibindi byinshi ariko nyuma ya covid nanone umwaka ushize twarongeye tujya kuyasura kugira ngo tuyongerere ubushobozi ayo makarabu arahari mu bigo byinshi hari nayo nibigo rwose akora neza hari no nibigo byinshi akora neza na hano mu mujyi wa Kigali kuko tuhaba buri munsi tujya tugera mu mashuri ya hano ka Kigali mu mashuri ya za Gatenga n'ahandi ugasanga amakarabu rwose arakora neza kandi abana barabyumva amashuri mu byukuri tuyageramo tukasura abo banyeshuri tukabashishikariza umuco w'ubutwari cyane cyane muri ayo makarabu kandi ndibwira ko no muri kino gihe cyose kinundi kiri imbere uko covid yagenjeje make tuzakomeza kongera imbaraga muri ayo makarabu intwari z'u Rwanda ziri mu byiciro bitatu aribyo imanzi imena n'ingenzi ikiciro cy'imanzi nicyo kiri hejuru kikaba kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa bidasanzwe birimo no guhara ubuzima mu rwego rwo kwitangira igihugu ikiciro cy'imena kigizwe n'intwari zaranzwe n'ibikorwa by'intangarugero birimo kwitanga ndetse n'ikindi kiciro cy'ingenzi kitarashyirwamo intwari ibarushimwe biho kike Kevin Christian BTN TV I Kigali